Azamuka izuba riva bakimureba. Nuko bamarika barababwira ngo uko niko azaza nanone, muzongera mubura amaso mumureba agarutse. Umwami arangiza urugendo rwe ku isi muri ubwo buryo. Imana ishimwe. None rero yatumeneye amabanga akomeye. Ibyo dukora byose mu gikirisitu tujye tubikora tureba hakurya y'urupfu. Rick Warren, umudogiteri w'umunyamerika w'umurokore, yaravuze ati ibyo dukora byose ngo bimeze nko gucuranga umurya w'inanga, ariko baffle yakira uwo murya w'inanga ikaba iteretse hakurya y'urupfu. Noneho ubu mfite gitari hano, ngakubitiraho hano, bayihaye urusinga rusohoka hano rukajya hariya muri biro. Abari hariya muri biro bakumva ndi kubasakuriza, nubwo mbikubitiye hano, ariko biragenda neza ku rusinga bijyaho baffle iri. Uwo munyabwenge rero amaze kugenzura.